ukagira ababusura beza w'umujyinama mwiza
nanje nkabona nkunza umwiza kandi nkoya heza ukanganiriza neza ukanyakira neza ugatuma ntwarwa neza nkakwamira heza nkabwira ababyeyi ko nakunze umwiza nkabasaba kuzaza kunsabira umwiza bakaba bansabiye umwiza bakamuhabwa n'abeza none twagize ibirori byiza ati turabasangwa beza turabashyitsi beza ati dore ibinyobwa byiza dore uturabyo twiza ati no mukanya wasanga hari byiza atari kwabonye na garasiyane mwiza nanjye ntiwiwihe ati murabona rero ifite ijambo rirya mu mutima nashakaga kukubwira ati yizire mwiza mpaka tubumwe mpaka dusangire mpaka dufashanye mpaka tujye inama mpaka dusabane mpaka twige imishinga mpaka dutere imbere mpaka turere abo tubyaye mpaka twizire u Rwanda mpaka twizire n'amahanga mpaka byose bibe twisengera Imana mpaka bavuze ibyo gusenga Imana mpaka avuga ni wa mugani ko neza education wakore evaluation areba niba hano nta bantu bazanye ibintu byavangavasiyo baba bafite nyine ishyari ubwo rero buri wese arajya areba mugenzi we nibyo mvuga murajya mwongeraho ngo mpaka keretse udafite keretse ufite ishyari wa mugani rero muzibera umwe musabane mujye inama muhuze gahunda mubyare muheke aho mwingishije byere mucunde mureze mwizihira u Rwanda muririmbwe n'impanga murajya insinze murakagwira nongendera baza ko bashaka ndakwenda icyogere ndishya barandirimba bati twiruciritse ngaragara ko mbarushe sinone n'ejo nzongera ngabisa yuko abahungu bahanye imihigo n'igituza cy'umuniro ndi rutajabukwa n'imitima ingamba zamije ibyo mitungo ubwo rutewe amazi akagarika sinigeze mpungetwa na data buja arabizi ati cyogera ntimbarushe rwegereza aho rwangaba muragahorana ibirori.